Lá ele que tá chamando para dentro da gachê wihuta wana. Gache bad. Waruse. Mishirano dedo. Aho. Oh, okay. So you guys go check out. Mani muri tayari. Acha gatoya. Muri tayari. Atumushora mari. Atamwenye mari wowe. Muri tayari mani. Wetanya niyo baba batari tayari mani barafasha. Badikaze mu Rwanda. Turakwakiriye nibwo ukigera no watinze mu kibuga cy'indege ariko tubanje kuguha ikaze. Igicoro kumbuye mu Rwanda bwa mbere. Abanyarwanda. Kazi bose. Yes bad ni igihe kitari gito utari hano mu gihugu ariko uyu munsi wongeye kugaruka. Ikibazo nyamukuru nakubaza ni iki kikuzanye mu Rwanda. Tuzi ko akenshi uje mu Rwanda hari imishinga myinshi ibikuzanye ndetse n'ibikorwa bimwe na bimwe bigiye bitandukanye. Twagira ngo ubwire abanyarwanda muri ibyo bikorwa icyaba kikuzanye. Okay, sinakivuganye details ko nkuko bivuze buri bikorwa bari koze cyane. Yete projet nyinshi zo kubamurikira muri US cyo nabasha kugaragaza cyose nuko intambara amaze imyaka rwanda kugira ngo bashe gutuma kampani registered kandi vuye mu Rwanda itavukiye ariko cyane ko registered muri Amerika tugatangira cooperative izo nazigeze so nababwira ko the company registered the main hub LLC registered Amerika muri leta ya Phoenix so dufite project nyinshi tugiye gutangira gukora tuzavuga Mubikuzanye harimo n'umuvandimwe wawe uvuga ko mugiye guhura twagira ngo tubwire uriyumva ute ko ugiye guhura nawe kuno mugoroba. Ariza amahirwe bakwita Banyita Emi nyawe right Emi ahita komeza ariko of course sishabi nkore ku mutima cyane murabizi byo target nzinzanye neshatu target ya mbere of course no kwa n'umuvandimwe wanjye target ya kabiri ni ugufungura P-Lounge Club nabo bari abantu turi gukorana muri iyo mishinga kugira ngo tubashe gufungurira ya P-Club kwa ko the owner nawe ava mu migi tubamo ni nkatwe twese dukora business sambu cyane paka and icya gatatu ni ukwaronshingira ibikorwa bya Demene so kwa n'umuvandimwe wanjye no gufungura P-Lounge Club nuko barumurikira ibikorwa bya Demene US ndetse of course hano naho ntabwo mujya mu buryo mwambaza aho bigeze n'iki bizi neza ko babiri ngombwa kumubiri. Yes buddy Demene uravuze ngo ugiye kwimushinga aho uri kuba muri imitse ariko nta muhanzi tuzi uyibarizwamo. Nebyo mubwe mu press conference yo kwabwira no ibikorwa izatanga ntabwo bindeba muri kimwe cyose muzatanga Marina zaba kirimo cyangwa bindeba uvuze yuko uje guhura n'umuvandimwe wawe n'urugendo rutoroshye imyaka 30 ni myinshi wenda hari umuntu wakumva ngo umuvandimwe wawe mwaburanye gute wenda ukatinashuriraho gato wenda no kugira ngo n'abanyarwanda bombe nimba mutima ufite bizini urugendo nimba wibuka amateka twanyuzemo mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi twaburanye gutyo bagabweho ibitero anyo nicyo nibuka yanyuze hejuru y'umuhanda tunyura munsi y'umuhanda so mu byaje bituma tudashobora no kubana ko burya iyo abantu batandukanye batewe bose urokotse yumva kundi yapfuye kuko yari yatewe ayibona ko ari muri danger that's what's up. Uyu munsi uriyumva ute n'urugendo rungana gute mwakoze kugira ngo ube wabasha kongera guhura n'umuvandimwe wawe nka Patrama? Mu byukuri habaye imyaka irenga 15 mu rugo nta muntu uryama amatangazo buri mutwarashyizeho reve yo kumva amatangazo aba yandi ngo baburanya ya HCR ayibiki ibigo byose twarasuye ariko mu yindi myaka nka 15 twari yakiriye nk'umuntu byarangiye you know what I mean so
navuga ko byari byiza cyane ko noneho yabonetse tukibura papa wacu, kandi papa wacu niwe muntu yaremeraga ko ibyo bintu bishoboka, kumva ko ngo yapfuye ahubwo azaboneka. Ariko bad ni byiza cyane. niwe ndibaza wenda nk'umuntu mumaranye imyaka 30 cyane kwihuta ariko ndananiwe n'ababeshi, ariko umuntu yakwibaza, ubundi umuntu yagombye kwibaza yakabaye ari hano ahubwo aje kugusanga arahari. urabizi uburyo byangira amarangamutima menshi, ntabwo nabimwemera kwaza hano ko ibi byose ntabwo byari no gushoboka. mbere yuko ugenda uvuze yuko ni ibikorwa byinshi uje kuronshinga hano mu Rwanda birimo ibya The Man. Abanyarwanda bizere yuko Badrama mu muziki akirimo ejo ndagusubiza ibisubizo bya byose Emmy. Ejo n'undi munsi uzashaka uzansange nzaguha umwanya wo kujya kuganira kuko ndumva ibintu byose. Yako kamikoro Umukino twari mikoro. Murakoze cyane kandi kunyakira ya. Manager, nobody. That one? Oh, yeah. Zineza Shani. Shani ufite papu mezana. Oya mama, unataka kuja muri press control. Gushaka njehe.